Bihe byiza wakoze subscribe kuri Nyawo TV show, nawe utarakora subscribe iki ngiki ni igihe cyo kuba wakora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu na bimwe tugenda twa uploading. So uyu munsi rero ndagarutse ndabanza gushimira abantu bose bakoze subscribe kuri channel yanjye. Mu by'ukuri ndashimira abantu bose bamaze gukora subscribe, Imana ibahe umugisha kandi mukomeze mukore subscribe kandi ikindi mukomeze kuri ibiganiro byacu kubera yuko ni mwebwe abantu dufite ni mwebwe dufitemo kuzajya mureba ibiganiro byacu kuko murabizi neza yuko iyi ngiyi ni channel itaburaho ibiganiro kandi ibiganiro by'ukuri ibiganiro bigera bya uploadingwa buri munsi. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira kuri Papa Sava na Mama Sava. Mu by'ukuri abantu benshi cyane bamaze iminsi baracitse ururondogoro kuri ama YouTube channel cyangwa se ku zindi social media bavuga kuri Papa Sava na Mama Sava. Mu by'ukuri wakibaza se Papa Sava ni muntu ki, Mama Sava ni muntu ki? Abo ngabo nibo tugiye kuganira. Ndagira ngo rero nshishikariza umuntu wese utarakora subscribe kuri channel yanjye kugira ngo ukore subscribe hanyuma ajye abona ibiganiro bimwe na bimwe tugira twa uploadinga byacu. Murabona ko uyu munsi naje nifunze muri ihangana kaze mfunga ikipesi neza kugira ngo mbone uburyo dutokinga hano. So mu by'ukuri rero Papa Sava reka rero ariwe muntu tubanza guhera. Papa Sava ni umugabo wamamaye muri sinema nyarwanda, niwe navuga ko sinema nyarwanda ariwe ishingiyeho kubera yuko niwe muntu namenye muri Seburikoko. Icyo nicyo cyambere Papa umuntu uvuze Papa Sava uhita wumva Seburikoko. Mu by'ukuri rero uyu Papa Sava mwumva cyangwa Seburikoko mwumva ni umusore wavukiye mu Rwanda, yiga mu Rwanda, segonderi yiga mu Rwanda na kaminuza ayiga mu Rwanda. Kugeza ubwo yaje kuba mwarimu muri kaminuza. Urumva? Seburikoko afite ibigo byinshi cyane. Hanyuma amaze kuba mwarimu muri kaminuza, igihe kiza kugeraho rero abona ariko yabaga muri yigishaga muri kaminuza ariko ari na MC avuga ibintu avugira inka, afite n'utundi turaka ku ruhande ariko afite n'impano yo gusetsa abantu cyangwa se gukina amafilime. Hanyuma rero nibwo yaje kwicara atekereza abona ko impano yiwe akwiye kuyagura igasakara igihugu cyose kikamumenya. Papa Sava rero araduka ubwo ajya gukina filime nyarwanda. Papa Sava arakina ibintu biragenda neza kuko abantu benshi bamuzi muri Papa Sava nyine. Urumva? Papa Sava rero kugeza amagingo yangaya aracyari umusore. Abantu benshi bakomeje kwibaza ati se kuki Papa Sava adashaka kandi afite buri kimwe cyose. Mu by'ukuri Papa Sava kudashaka ntabwo ari ukuvuga ko adafite amafaranga, sino kuvuga ko yabuze umugore bakubakana bakorana ubukwe. Ahubwo Papa Sava we hari ibintu akiri kuorganiza muri we. Urumva igihe azashakira azashaka umugore kandi natanabishaka azakomeza kuba yibera single. Ibyo nta kintu bimutwaye. Gushaka ni byiza no kudashaka ni ubushake bwiwe. Mu by'ukuri rero hari inkuru zimaze imisi zitrendinga ahangaha. Abantu bavuga ngo pasiteri ngo yahanuriye Mama Sava yuko ngazashaka na Papa Sava. Abantu benshi bakutangira kubyibaza ati se Papa Sava ni gute yashaka umukinyi we, ni gute yashaka umukozi we. Ibyo ngibyo abantu benshi bakomeje kubyibazaho ngo Papa Sava ntiyashaka Mama Sava. Man ngendagira ngo mbabwize ukuri, ahari urukundo nta kidashoboka. Urumva? Kuba Papa Sava muvuga ko Papa atashaka Papa Sava, ko muvuga ko Papa Sava atashaka Mama Sava, ni izihe fact muheraho muvuga ko Papa Sava atashaka Mama Sava? Ese Mama Sava ntago yujuje ibyo abakobwa basabwa? Ese Mama Sava mubona adafite ubwenge ku buryo muvuga ko atakubakana na Papa Sava? Aho ndagira ngo nkosora abantu mwebwe muri ibeshya cyane. Urumva? Ni gute se batashakana? Abantu benshi hoya ngo Papa Sava ngo ntago yashaka Mama Sava, ngo Mama Sava ntiyakemera Papa Sava. Ibyo ni ibikeko mwishizemo. Nyamara nyiri ibintu ntabivugaho, ariko mwebwe mugiye gufata igihe cyanyu mu gispending ku muntu muvuga umuntu muri kumushaka hiki. Umuntu muramushaka hiki ko Papa Sava niba mukunda sub to him. Urumva? Niba Mama Sava mukunda tap for her. Urumva?
ibyo ngibyo ntabwo bibareba. Mwarebye imishinga yanyu mukareba icyabateza imbere, mukareka urukundo rw'abantu niba banakundana mu by'ukuri rukogera. Ubwo twakishimira kubona papa Sava na mama Sava bashakanye, urumva, kuko bashakanye yaba ari ba bantu baziranye ku buryo buhagije. Ntabwo ari wa muntu waba uje mu buzima bw'umuntu ako kanya agahita ashaka guhita bakora ubukwe. Ariko mama Sava na papa Sava bashakanye baba baziranye, icyo nicyo cya mbere, urumva, kandi baba banakundana. Mu by'ukuri rero ngewe numva mama Sava niba akunda mama papa Sava nakomeza mukunde, kandi koko niba ngiye nemera ibintu Imana yavuze, niba mu by'ukuri uriya mupasiteri yarahanuriye mama Sava ko azashakana na papa Sava, mama Sava icyo namubwira nagende yiturize, areke abantu bavuge, urumva, ategereze isaha y'Imana cyangwa se gukora kw'Imana, urumva. Kandi papa Sava nawe niba yumva afite ubwo bubasha yo kuba yakunda mama Sava akaba yamugira umugore, ntamukunde, urumva, hanyuma bubake umuryango nyarwanda, babyare hungu, babyare kobwa, babyare bororoke nko ku musenyi wo ku nyanja. Niko Bibiri tubwira ku bantu bizera Imana. Ariko urumva, mu by'ukuri rero ndagira ngo nshimire umunyarwanda wese wakoze subscribe kuri iyi channel. Mu by'ukuri ngiye birambabaza iyo na uploadinga video ugasanga abantu bazirebye, umuntu ntakora subscribe, umuntu ntagira ate. My friend, ni support yawe uri gutanga, sibyo? Kubera ko numfasha none ejo dushobora guhurira ahandi hantu nanjye nkagufasha, cyangwa se niyo ntagufasha ntazafasha undi mugenzi wawe, urumva. Tumekinge urukundo mu bantu, urumva, nicyo kituranga, nicyo kiranga abanyarwanda. Mukore subscribe, musharing ibiganiro byacu, urumva, mutere comment, mujye muri section comment, mwandike, mutwandike niba ari ikintu dukwiye guhindura muri video zacu tuyihindure, niba ari video isa nabi tuyihindure, urumva, niba ari location twafashe mbi tuyihindure, urumva, tumenye ngo abantu bacu badukurikira bifuza ibi nibi kuba twahindura muri video. Mu by'ukuri rero navuze byinshi, numva twagarukira hanga, hanyuma tukazagaruka next tuvuga ku bindi bintu bizaba bigezweho. Ndabakunda. This is Nyayo TV show.